Kuki ikipe y'igihugu Amavubi batahamagara abakinnyi bashya bakina ku mugabane w'Uburayi? Kuki n'abahari bari kwitwara neza badahamagarwa? Ibyo nibyo muje gusubizwa cyangwa muje kumenyaho hano kuri tubazane. Uyu munsi rero reka tuvuge ku mukinnyi witwa Samuel Gullet uri gukina icyiciro cya gatatu mu Bubiligi, umukinnyi uri kwitwara neza ariko udahamagarwa. Kandi mu by'ukuri abo bakinana mu cyiciro cya gatatu dore ko bayewe na shampiyona n'amanota 62 mu mikino 20 ni nayo bamaze gukina, barusha ikipe yitwa Rokrene ya kabiri amanota 4, kuko Rokrene yo ifite amanota 58. Uyu mukinnyi Samuel Gullet ukina mu ikipe ya Loviella kine cyiciro cya gatatu nyine niyo yoboye shampiyona, nta gihindutse rwose, ikipe izazamuka ifite imbaraga. Uyu mukinnyi Gullet ukina match zose z'ikipe ya Loviella, nubwo rimwe na rimwe ashobora gusimburwa nkuko n'abandi bakinnyi basimburwa, ariko uyu mukinnyi arabanza match zose. Mwaka ushize hamuzaho gatoya ngo bazamuke, ariko ubu ngubu intego bafite rwose niyo kuzamuka. Samuel Gullet, kuki abakinnyi b'abanyarwanda bamwe bitwara neza bakina hanze badahamagarwa? Haruna Niyonzima, Samuel Gullet ndetse n'abandi bayemeri bayisenge, niye mpamvu mu Rwanda rero dufite ikibazo mbona ngiye sinzi kuna kizakemuka. Aho uvuga ngo nimba dufite umukinnyi wenda nka Mangwende akaba akina muri Farilaba tukaba tumuhamagaye avuye hanze, ntago turi bujye guhamagara umukinnyi bita Justin Munezero uri gukina wenda muri Gent, cyangwa ntago turi bujye guhamagara umukinnyi bita Enzo uri gukina icyiciro cya gatatu mu Bufaransa, wakinnye Abafaransa batarenze imyaka 16-17 w'imyaka 20 tara iri kugaragara neza mu Bufaransa. Ati ntago turi bujye kumuhamagara ngo aze yicare kuri ku ntebe ngo kandi dufite ngo Mangwende, ngahubwo ngo turahamagara Mangwende titreri uri buze ugakina ari busimbura rwenda na Christian cyangwa Claude. Ibintu araho biri kuva, hari uko mbizi ndabivuze nakundi, ariko ibintu nibidakemuka cyangwa ababiteza bamwe nibatava muri nationale sinzi kuna bizakunda. Nimba tubona igihugu nka Nigeria gifite amatara menshi, gifite shampiyona iruta y'u Rwanda kure, gihamagara abakinnyi 33 bose bakina ku mugabane w'Uburayi, nyamara top scorer wabo muri Nigeria mu gihugu twe tumubonye muri ukina muri shampiyona Nigeria, twe tumubonye akaza kwatakira Amavubi ubanza stade yose yakuzura. Ariko ngo niba murebe bagamagara abakinnyi babo bakina hanze, nuko baba bavuga ngo aho bakurira imyitozo bakora, ibyo bakora byose bisumbije ibyo abakinnyi bose bakina muri shampiyona yo muri Nigeria. Ariko twebwe twumva ko igihe tubonye umusimbura wenda tuvuge tubonye Ange Mutsinzi ni titreri mu ikipe ye, tubonye Manzi Tseri ni titreri, ati rwatubyaye ni urugero, ati rwatubyaye ntabwo turi bumuhamagare kuko abangaba nibo babanzamo. Hageze uwugira ikibazo Kerema arahari cyangwa Mitima arahari, ntabwo ariko ibi nibitubikomeza ntabwo ariko bizatugendekera neza nkuko tubyifuza. Ukatinya kuko wavuga ati umukinnyi bita Emery Bayisenge ntituri bumuhamagare kuko dufite Manzi Tseri, ibi ntabwo bizakunda. Ati umukinnyi bita ni ukuri ntabwo turi umutaho umwanya kuko nta kibazo tugira muri defense, mwakabyaramwe ibintu sinzi kuna bizagenda, ariko ibintu birababaje cyane, kandi bizatuma abakinnyi bamwe bimwa amahirwe, kandi nyamara bitewe n'abantu bamwe na bamwe runaka. Yes rero niyo gahunda yo kudahamagara abakinnyi bamwe na bamwe bakina n'ikipe y'igihugu Amavubi usanga bitwara neza, ariko ngo nuko ku mwanya wabo hari abandi bakinnyi bakina hanze bitwara neza kubarusha ngo baba bateganya yuko babanzamo. Nyamara buryo umwanya iriho abantu babiri benda kunganya urwego, nta wirara, buri muntu wese akora ku buryo ajya mu kibuga yabiharaniye.
Yes rero Samuel Gret nk'umukinnyi tuvuze ahangaha ugutangariza yuko ababajwe cyane no kubona adahamagarwa mu ikipe y'igihugu Amavubi kandi mu byo akora byose kugira ngo atere imbere ari ukugira ngo byibuza abanyarwanda cyangwa abatoza b'ikipe y'igihugu Amavubi bamubone babe bamuhamagara kugira ngo nawe aze gutanga umusanzu we mu ikipe y'igihugu Amavubi we akubwira ngo igihe cyanjye numva meze neza ni iki ngiki cyangwa ni iki arakubwira ngo igihe cyanjye ni iki kuko mu ikipe yanjye ndakina ikipe igiye kuzamuka mu cyiciro cya kabiri kuba rero batari kumamagara simpamya neza ne uko nizamuka mu cyiciro cya kabiri bazamagara ati sinzi icyo nakoze ti gusa njye mfite imbaraga igihe cyose igihugu kizankenera nzaza ati wenda wasanga ari igihe cyanjye kitaragera nubwo numva meze neza ariko umunsi bazankenera nzaza nta kabuza kuko ni igihugu cyanjye nkunda ariko komeza akubwira ko kababazwa cyane no kubona umukinnyi nka Jody Liongola ukinira ikipe y'igihugu y'Abarundi bakina n'ababanzanyamo ahamagarwa n'ikipe y'igihugu y'Abarundi ariko we agasigara atarika amahirwe ntasa nge nzakomeza gukora cyane mu ikipe yanjye igihe n'ikigera kikabona ko ikipe y'igihugu Amavubi nkeneye nakabuza rwose nzitabira utumire kandi nze ntange buri kimwe cyose kugira ikipe y'igihugu cyanjye itsinde cyangwa ibone insinzi rero Samuel Gret kimwe n'abandi bayemeri basenge baharuna Niyonzima Noah Uwimana n'abandi igihe cyanyu buriya kizageraho kigere namwe mwisange mu ikipe y'igihugu Amavubi kuba ikipe y'igihugu Amavubi idahamagara bamwe mu bakinnyi basha ngo no kurindira abemeye babandi batabaza ati genemeye kuri gukina ikipe y'igihugu Amavubi burya uruhare rwinshi rwose ni mukajya mubishya kuri federasiyo Ferwafa ntaka itagira kugira ngo ibe yewe yafata n'umurongo ijye kuba yavugisha abakinnyi b'abanyarwanda bashya bakina hanze ariko hari ikibura buriya hari ikibura kitagenda ariko kidaterwa abanza na Ferwafa njye niko mbitekereza gishobora kuba kidaterwa na Ferwafa hari ikindi ariko mwakabyaranwe ibintu bikosoke tubone natwe abakinnyi bakina hanze bashya nk'abantu wa Uwimana Noa mu Emerani ba Kamanzi wala ni Kamanzi ndetse n'abandi nabo ba Johan Marvin ba Kwizera ba Kamari ba Brighton ndetse n'abandi bakinnyi benshi dufite bakina hanze nyamuneka natwe dufate indege tujye hanze dushaka abakinnyi b'abanyarwanda kugira ngo byibuze mu kwezi kwa gatatu nubwo amakuru ahari avuga ko mu kwezi kwa gatandatu abakinnyi bashya bazaza harimo abazaza ariko simbihamya nabyo mu gihe tutarafata urugendo ngo tujye gushaka abakinnyi bacu bakina hanze tubaganirize nk'uko ubona Abarundi baganije ubita ni ukuri wari wemeye gukinira ikipe y'igihugu Amavubi ndetse bamwe mu bo tubana muri groupe nabahaga icyo bita screenshot z'uyu mukinnyi yabaga yanditse agaragaza ko mama wari umunyarwanda ndetse afite inyota yo gukina ikipe y'igihugu Amavubi aho nabigejeje kuba bishinzwe ariko sinzi cyabaye umukinnyi kuba yarisa kumvirwa n'Abarundi banza nyamara Abarundi baturusha ifaranga Abarundi bashobora kuba basigaye baturusha ifaranga muri federasiyo yabo kabisa kuko nabahurije na Mateo Nkurunziza bahise bamuhamagara uwo bita Franka Bizoza nawe bahise bamuhamagara ukina muri Norvege mu cyiciro cya gatatu ndetse nageze aho rwose ntababeshye ntanga icyo bita nomero ya ni ukuri nyiha Perezida wa Federasiyo y'Abarundi ndetse na n'umutoza babaza kumuvugisha baramukonveka kurusha twebwe none umukinnyi agiye gukina ikipe y'igihugu y'Abarundi mu by'ukuri ndababaye ariko nanone ni insinze kuba naragize uruhare rwo kuba umukinnyi ashobora kuva ku mugabane w'Uburayi akaza gukina kimwe mu bihugu byo muri Afurika mu by'ukuri rero natwe tugana inzira imeze nk'iy'abandi duhamagara abakinnyi benshi dufite natwe bakina hanze kugira ngo baze kugira icyo batanga mu ikipe y'igihugu tutitaye ngo nimba ku icumi tubafite Hakim Sahabu ngo ntitwahamagara Kamari wa Brighton oya ibyo bintu tubivemo.